Erije kapiteni wa polisi Vere Boroklebe agenda abwira abayobozi amazina y'abakinnyi batandukanye ba ekipe ya polisi Vere Boroklebe mbere y'ubukungu bagakurikirwa n'umuyobozi w'akarere ka Huye wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bakurikirwa kandi na Sherna umuyobozi wa Zonsec mu gihe murakoze cyane ishimishijwe ku nshuro ya cumi n'icyenda
tukabarera amakipe arvose rutsindura ahoze ari umurezi w'iseminari ya Karubanda agatoza ndetse n'umukino wa volleyball haba hano mu seminari yacu ndetse no ku rwego rw'igihugu. Turashimira cyane abashyitsi turi kumwe badufashije ndetse tunashimira amakipe yose yitabiriye.